Sikosa nana sikosa ma naraye ndotse ku muntu ntamenye. Nana sikosa sikosa kubuno buno nana babaga byanduye cane da. Ariko twebwe iri iwacu usanga imikungugu ari izoza, ariko se waje aranicara aho nkareba ukuntu bamama zose nuko uraje ndahinduranya. Zose nuko zicaraho, mabuja ajaga yicara hano, bosi nawe akicaraga hano. Nabonaga yashyize akaguru ku kandi, nanjye nkabaga ndi kubaseriva ibintu by'intuzi ko ntaco. Nanjye hari igihe ndaza ndatoragura miliyoni sha, nanjye nkaza ndategekaga mu rugo rwanje ko ntaco. Izi safuriya kuziyikunda usanga inashiriye, anze manze nyiterura. Reba ukuntu nsigaye meze muri ino minsi da. Sha, ndabona ameze neza. Umugabo noneho ntakiza no kundeba, ndamukumbuye. Ese we ntabwo aba ankumbuye koko? Nibaza impamvu urara batakiza kundeba. Ntabwo ndagusize. Aha. Harakeye. None umuteguro yateguye ra uyu munsi ndabona ari byiza rwose. Mwongereye 5. Ariko se ni gute ubundi mva mu kazi nkamara isaha yose atarazana na ka cyayi, ataraza kunyakira? Binsa, Binsa! Ye. Vayo hano. Mabuja. Ngo hano hiriwe Mwabyutse se? gute? Ni sawa putu kabisa. Nabyutse. Nari ndi mu Ibaza muryango. aho mvira mu kazi utaramenya ko navuye mu kazi. None mabuja nawe mwari mujyana? Gusa nyine wateguye neza, nabishimye, amasuku wakoze nayashimye. Njyewe nga buriya njyewe. Nagushimye, nta n'icyayi wanzaniye, maze amasaha nicaye ahangaha. Kandi zo mabuja, ibintu by'ibyayo hari wari wabishizemo ngo duteke ibyayo, ntawambwe ngo nteke igikoma. Byahiye? Ibyahiye, mabuja. Okay, subira mu kazi kawe, nta kibazo. Ubu nanjye ndi kwitegura, umugabo agiye kuza. Ubwo utegure neza, uteke bidasanzwe ku buryo nyine abona umugabo wazimisa atazi. Ariko nyihangane, nongeye ndagushiriza wa muceri. Ngwiki? Ngaho muceri nagushirije. Nkuyeho 5, si bari kuzahembwa ejo. Uzahembwa mu kundi kwezi, uzahembwa mu kundi kwezi. Urajya uhora uteka umuceri ushira ushirira, mfite aho nkuyora, ntabwo tuba twawuhashye. Bimbere, gira vuba. Mabuja, ariko nawe ibintu Jya mu byawe. Uziko izishirira arizo ziryoha. Nta mu rugo, ariko igihe ari buzire umva man mbanza noneho nanjye amara ukwezi ari mu rugo da, simbizi, ariko ndumva ari byo. Mbega umunsi udasanzwe! Umugabo. Bimeze bite? Yaje, muraho neza, meze neza. Nyakira, nyakira, nyakira. Mwicare mu ruhuke. Bimeze bite? Tumeze neza hano mu rugo. Ni amahoro. Akazi kagenze neza. None wa mukozi ntakikuzana kuko? Umukozi aba ari gukurikirana neza, urabona nawe hasanze agasuku, ibyo kurya yabiteguye neza, nta kibazo rwose. Umukozi wacu ntacyo tumushinja. Ngo ntabwo agiteka ibiryo ngo abishirize ngo mubimene. Ingeso yo gushiriza umuceri yo Binsi arayigira, ariko ndashaka kuzamujigura ku buryo abicukiraho. Aba ari gutuma umugore wanjye agira ibyo bishiririye. Gusa nyine none nizere ko ukwezi tugiye kukumarana hano mu rugo. Nubwo ngeze hano kandi unkeneye, ndagiye. Oya, ndumva ari joke. Ndagiye, ntabwo ndi bwatinde, ariko Reka. ndahita. Reka, sibwo ibyo. Ndabizi urankumbuye. Ntabwo wabinkura. Ariko ariko ndahita nza. Ngwiki? Nk'ubu mabuja ahise ampamagara ati hari dosiye ngiye kumuha aka kanya. Nta kibazo. No, nuko ntabwo ndi nizeye kuri bwatinde. uwanjye n'ubundi. Ahubwo reka mbe ngiye. Mba nashatse neza, ndabyizeye. Reka mbe ngiye. Gusa nyine nabana no mwitwaza. Oya, buyibike, ntarimo Nta mutegeko. kibazo, umugabo se n'undi wanjye arahari rwose. Anzaniye utuntu twiza cyane, mana we! Izi ni nkweto ni izanjye, cyaze ni washatse. Gusa nyine aracyabura akantu kamwe, si umugabo uhora uza yega, aranyambika, arangaburira, agahita agenda. Mana yanjye, sinzi se aha ndaje ndebe uko bimeze, kambamagara umukozi mbanze mubaze niba hari ikintu yateguye turi bumwakirize. Binsa, Binsa! Ye. Si wowe, kuki utita kunyitaba? Ese mabuja mwawe uri kugira ngo ntabe Havuyeho 5. Narakubwiye uzanye ubugoryi ngagabanya. Kuse mabuja, wowe buri gihe uraje uragagabanya wewe. Uri kumva ntari buyagabanye. Ariko mabuja, uzi ko ngira Washirije umugore? umuceri. Ngira umugore. Ogera umugore mu cyaro. Ngira Mu cyaro umugore mu wasize cyaro. umugore. Nongereho 2, nta kibazo. Ntaco mabuja, buriya mabuja mwiza buriya. None se icara hano nkubwire, nuko noneho uranicara pe. Oya, aretse nicara ku iyi ngiyi ko iyi ari iya pato. Arega nawe mba nkubashye, mba nkubashye. Patron buriya ntawe nakwicara ku ntebe ya patron. None se reka nkubwire, nabwo aragiye pe. Inde? Umugabo. Patron se nawe nari mukinguriye mu kanya, none kano kanya ngaragiye. Nyine gusa yanzaniye utuntu twiza, reba n'utu tuntu yatunzaniye turambereye, nawe urabibona. Nyine nagiye nawe mukabosi neza. Noneho wabaye nk'isadune ndabonaga ahantu mu muhanda. Uratinya ukabwira amabusha ngo ni sedunda? Eh, haye nako. Nkuriho 5. Oya, ntari isadunda, ntirinde kuvuga ngo noneho wabaye na Shadika. Nabaye mwiza nka Shadibu. Wabaye na Aho najya Shadibu. nyura noneho mukabosi. Barakwifuzaga benshi cyane. Nyine nabwo ahise agenda, nta mwanya bampaye, yego nyambika neza pe. Ya, none se hari ikindi ushakaga buriya nimba kwambikaga neza ukajyaga kugira? Turebeye hamwe, bosi buriya abakozi muba mufite amakuru menshi. Iya, makuru go tuba Bosi tugafite. buriya nta hantu yaba afite nk'ikigore yibetana hanze wenda kiba kimwitaho kundusha? Ah, bosi buriya yikundiraga akazi kiwe, ntawe yagasibaga. Ahubwo kuki uri kumubikira ibanga? Nta mugore agiraga hanze da. Ubuse ari nkanje ubu nasigaga ikizongereza nkawe koko nkajaga hanze? Buri gihe aba yagiye. Ah, nawe mabuja ntukaraje urarengera. Simbizi, yego simbizi nyine, gusa ndi mwiza pe, ndi mwiza nanjye ndabizi. Urabizi. Ntawe ntawe yagusabye. Yakize no ku cyangwe rwose. Ntabwo mbyumva ukuntu usa ku kagore kawe kameze uti. Ahubwo mabuja kanze ndaje mbanze njye gusoma. Ndagusize. Aha. Oh, Shiri, meze bite? Ese rumeze Oh, ute? wari umwumve? Ese nawe ukumbuye Oh, byiza cyane. cyane. Wabaye cyiza, eh? Sha, maze nawe urabibonye. Kabisa. Nzi ko ari njyenyine mbibonye. Wari umwumve? Ese shiri mwabaye mwicaye hano? Murakoze, nta kibazo. Kandebe nanjye ko nzaba nicaye. Wari unkumbuye. Sheri, umeze ute se? Byiza urebye pe. Sha sheri, nari ngukumbuye nyine. Nawe murabibonye. Maze ehe we ntabwo wagajya uza kundeba. Shishiri. Nimba ari umuntu uza ku mutima, Sha ni wowe. suki mbonera n'umwanya maze. Si umwanya ndawuguhaye. Ashima se turaguma tuganirira hano tujye no mu cyumba maze. Sinakora nawe nari nkumbuye icyumba. Ashi. Buriya nicyo ngukundira. Aha. Nta mugore n'umwe ubaho ngo umugabo wanjye ashobore kureba ngo amugirire irari, gusa umugore undenze we amaguruke nongere nire. Mu gitanda ndumva nanameze neza. Ase kiriya kigabo ko kigiye kitampa amafaranga yo kwishyura inzu, aba ari akazi mfite ko kuyakuramura. Iki ni icyo kuza kinaniza gusa, kimbwira urugore rwacyo ngo barasezeranye, abona ngiye tutasezerana bikunde kajye iwe njye kumushaka. Ariko sha uko kwandi kumvaga urugi waruminaguye ca. Ase ubundi ahubwo igihe nahereye nkomanga hano ntabwo mwumvaga ko mbakeneye. None se hano ni iwawe kuje uraza? Hano ni iwanjye, none se niba atari iwanjye ni iwawe? Nje mbaga hano nono. Asa ahubwo wajya ubaza ibintu bizima ukareka kubaza ibintu bidafatika. Yego data. Bose arahari Hari se? bino bizima bose byose byaho ni bizima da. Urumva atari ibintu bizima nkubajije, mbega agasuzuguro. Bose ni njyewe wa hano. Abakozi bo muri iyi minsi ubundi muba mwigira make. Kose mabuja nta nawe wampa 100 buriya, ntawe uri kubona ko nkeneye 100? Ry'iki? 100. 100 ry'iki? Njyewe buriya ndahita nkakubwira bose n'ahantu ari. Ariko iyo usaba amafaranga nta nubwo uriya umuntu uyasaba, urabona njye nawe twahuza ibiganza. Ariko ngo se ubundi ndikuguhe 100. Mabuja reka nkubwire ibintu byawe na bose, uzi ko nje mbiyobe. Ibyanjye na bosi ntabwo bikureba, n'ibyanjye nawe wowe. Ndabizi njyewe. Nimba ubizi. Wa 500 kugira ngo ntanaje ndabibwiraga mabuja. Uwo mabuja satera. Nono ni ikizungereza afite nyanja kabisa. Arandenze njye ntabwo wabonye. Mwana yanjye uzi nyanja ufite? Nshaka bosi. Bose urambe 5000 leta akamukugezaho. Asa ubundi ndi kwirirwa nkwinginga hano n'iwanjye, ngomba kwinjira aho nshaka nkareba uwo nshaka. Ushakaga amahane nono njyewe nshongaga hano. Wareka ngatambuka nkajya kureba bosi. Ndabanza nkubarire. Ehe, gerayo nambuka wampa inzira, egerayo nambuke njye kureba bosi, ibyo byenda byawe birimo birananyanduza. Uraho? Muraho neza. Meze ute? Meze neza. Nawe uri umukozi hano? Ya, ndi madamu wa hano. Nginde? Ndi madamu wa hano, ahubwo se. Nyine birantunguye muri mwicaye hano mbaganirize nta kibazo. Banza usubiremo, ntabwo nabyumva. Ndi madamu wa hano, ndi madamu wa hano. Njye ntabiki. Ngo iki? Gusa nyine njyewe ni gitifu w'uyu murenge, naringize ngo uje kwiyandikisha ku bantu bakeneye. Wenda naringize ngo si umvuga iki, ntacyo nabona nkugereranya na Oya, nyine. kuko ndabona uciriritse cyane. Uyu se we aturutse? Soko zo muri iyi minsi mwamwigira ibiki? Hoya nyine njye reka nkubwire, banza unyumve ariko. Nyine ntabwo nsanzwe nembererwa n'abagore n'abaza n'abajyanama b'ubuzima bajanye urutonde cyangwa se abakeneye. None se nagushaka nshaka bosi wawe. Ushaka umugabo wanjye kwa Biri, noneho harateye ushaka Biri? Eh? Abakozi bo muri iyi minsi. Niwe ushaka nyine, njye ndabona hose hoya. Hano wumva yarabaye umugabo wawe. Ndabona nyine ukeneye, wagira ngo nawe uri mu bafite imirire mibi, ukeneye kwiyandikisha kuri Gikuriro kuri bose, yego. Aka kagore kenshi uzi ko usuzugura mada, nta nubwo ureba nyashimba mpagaze. Vuga nimero yawe tukwandike muri Gikuriro kuri bose, nibyo ushaka. Gusa nyine icara, icara di, icara. Hano habaye iwawe wundi kuva ryari? Njye nicare kuri iyi ntebe ndebe isa kuno. Habaye iwawe kuva ryari? Yose urayibonye umukobwa. Umve madaka ibici yo ku mubwire. muhanda. Umve madaka mubwire, ndagenda gusezeye, nzagaruka hano upakira utwawe twose, ugira ute, ugenda nta Mbakira utwanjye? Ni njyewe Ari izo nyashi umugore. zundusha, ari icyo undusha mada. Super. Mfite isezerano muri uru rugo utajyana Amasezerano n'ibiti arashira. ku muhanda. Amasezerano barayaca muko. Ariko uwabona ako kantu kaje kunyi muri wanjye kwa Biri. Abagore basa nabi ntabwo Mapenda wa mujya Biri muburana. yimuwe n'agakobwa gafite agaco yajyana agacazo b'imbere ukize vuba mbona mbire mu rugo. Mpamagara umukozi cyangwa se n'imbwa zikure umwanda mu rugo rwanjye. Ayo wigira yose nzagaruka utaha madabayi utangaravuka ukananyanduza. Sawa nyine, umva, yewe nsigaye nsorwa noneho n'inyandagazi n'imbesire ziza. Ndumva bindenze ahera nyimura, ariko nyine gusa nyine biranababaje, wa agahinda karanyishe nyine. Mana we, umukozi azagaruka mpambira utwanjye. Yes. Kamamagara umukozi numva atari cyo yamfasha kuri aka gahinda ageze, ngazagaruka mu mpambira wiki byaba bigeze aharindimuka Bitsa. Ye. Mvayo hano. Abisi. Icara aho ngaho. Binsa, bimeze bite? Meze neza. Ubundi wowe ayo uhembwa amara iki? None se nje nsinzwe iki? Nawe nshinzwe ibiryo wari. Usigaye ukingurira inshinzi benshi zo ku muhanda ziza kuntukira iwanjye mu rugo. Gusa mabuja, nje nshinzwe urugi njyewe. Ngo iki? Urugi. None iyo bavuze umukozi baba bavuze iki? Nshinzwe ibintu byo mu rugo, kozaga amasahani, ibintu by'inzu byo Nyine reka guteka, nkubwire. kurya no kumesa. Nkubwire. Uri kunyumva? Ariko kumvaga cyane amatwi abiri. Wa mukozi nabonye ari nk'agakozi ko mu rugo, ni agatantine, ni ka Claudine, banza ari ako kuri cya gipangu cya hariya hepfo. Kaje nyine wa wundi wakinguriye. Kagira inkuru. Karaje karanyitukira ngo gashaka Biri, gashaka umugabo wanjye. Ngo hano niwe, ngo ni ngo mu rugo. Wenda niwe yabinyujijeho ngo ngari kunshakagara. Oya, nanjye nabonaga ahubwo se noneho ni Urabwana. sherwa nsabi. Gusa nyine njye nabonye nagize kaje kwiyandikisha muri Gikuriro kuri bose. Oh, uriya mwana rega ni mwiza cyane reka. Ni mwiza, uzabimenya nsenyeye sana. Usigikiye ko nanjye bansenyera, Binsa? Agusenyera se gute kandi mu bijenze gute? Nyine yaje nshaka Biri, nshaka bosi, ngo bosi wawe yambwiraga ko ndi umukozi wo mu rugo. Gusa nyine ndagashishuye, karambwira ngo nzagaruka mpambira, kazagaruka mpambira. None mu bugenze gute azagaruka kuguhamiriza mwe? Ngo niwe nyir'urugo. Hakuma none na kariya kantu nabonye, nubwo ari keza, ariko ngo kazaza kuguhambire. Nyine agahinda n'ubundi sinabigenza ute nyine. Jya unanyikoreraho nyine wumve n'ukuntu mba meze do. Disi mama, Agahinda kageza disi aha. mama wararaye. Ariko mana, none Kabisa. se urabona harinda umara Ntufite umugabo agahinda se? ko Ntufite umugabo? None se ko umugabo ubona yamaze kujyamo, ndabigenza ute? Eh, kabisa. None se mabuja, uri kugira ngo ngufashe iki muri ibyo byose umbwiye? Nyine ujye ungira inama basi, umare agahinda, umbe hafi. Uretse uriya mukobwa ngiye ngende muhenangure kugira ngo ubibone. Oya, none se nyine mbwira icyo twakora. Njye namuhenangura da, harimo ibintu Mbwira by'amafaranga. icyo twakora reka ubu se. No, nkwereke. Yaraje gushaka boss. Ngo washakaga boss, umugabo wanjye. Oh. Nyine koko Bensa, ubu ubona nzabigenza ute? Ko nanjye Nawe ukuntu- wagira nabaye igifirimbo. Nyine basigaye baza no kuntuka pe. Ariko boss aramutse asanze ngaramye guca yampa nyina. Nyikoreraho n'ubundi. None se kubona mba mbona n'ubundi rimwe uzaba uwanjye, wegukana uru rugo rwose, kuko umugabo uraza akanyambika neza, ariko ibindi byose akabijyana mu ndaya. Nta Kereka boss soni. atakiri muzima niho najagamo. Oya rwose. Kabisa. Simbizi. Bimeze bite, madamu? Ibyo usigaye ukora? Ibiki Wowe na nkora? umukozi Ibiki wawe. nkora? Ibiki nkora? Ugiye aho nabaga nagiye, byose n'ibyo mwaga mwibereye. Ibiki nkora biri wabaye biri? Nanjye ngufite za magorera. Niko. Icara hano ku ntebe. Patro. Nicara. Patro. Icara ku ntebe. Wakomeje kwicara ngo ibyo mwari murimo. Patro. Twari turi mu biki? Akamungu wawe, komeza wicare ukore ibyo mwari urimo. Oya, ngiye koza amasahani. Twari turi Oya, mukomeze ibyo mwari murimo. Wagize nk'akawe ntabwo Icara aho ngaho. twashobotse. Icara aho. Oya. Icara hano. Ndaje. Kuba Urakoze. wansangana na si umukozi, si umukozi. Nimba namubwiye ngo akore hano, nako ni akazi. Ntabwo mba navuye mu kazi. Namuzaniye ku masasi. Nimba biba byakunaniye, Niko kazi ke. nimba ujya kubikorera Njye abandi. namuzaniye kurajya yoza amasahani. Hey! Ntabwo namuzaniye kurajya kumasa. Nimba ujya kubikorera abandi. Kumbe nibyo wiberaga mu gihe cyose mba nagiye. Akawe kashobotse kuri iyi nshuro. Nimba yankoreraga Are. aha ngaha, nako si umukozi. Are. Si umukozi. Eh. Nako ni akazi yakoraga. Ku ikofi yande nshaka namwirukana. Nimba uri enjeniyeri, nkaba gitifu w'umurenge. Urumva Namwirukana bitarenze? byose ukajya ubyikorera. Ngwiki? Ahubwo nyine akawe kashobotse. Kashobotse. Kashobotse Tangiye rwose. kunca inyuma. Hoya, nanjye kuguca inyuma gute kandi? Nanjye kuguca Kandi wa mugore we, hari igihe njya mbona wagira ngo uri indyarya. Ngwiki? Hari igihe ujya umbera indyarya. Akawe kashobotse. Usigaye uzana abagore hano mu rugo, bakaza kunyitsukira mu rugo iwanjye. Ngwiki? Hano kwa Biri. Abagore. Biri na Mapendo bagasimburwa n'agakobwa nabonye. Kubizi ko nta rindi hino, abo bagore baje ijyana. Ngwiki? Yewe, yavuze ko azagaruka kumpambiriza nubwo bitashoboka. Ngwiki? Wari gushaka akazi. Ngwiki? Tuzaba tureba imbwa n'umugabo. Ibintu by'abagore rero ntabwo ubizi. Abagore bagira Hey! amashyari, sibyo? Ngwiki? Wasanga yarabonye ufite umugabo mwiza ubona amafaranga, wasanga ari icyara agufitiye ni Haya. umukozi uwo nguwo. Reka mpamagare Binsa, wenda azabihamye. Wenda ntabwo turi kubyo, Binsa. Binsa wenda mukata. Patro. Umukata. Uzi n'ibindi. Wowe ugiye kurajya uhembwa Hari bibiri. umuntu ari kugushaka hano kunoza ku gipangu. Genda umubwire yinjire. Karibu, genda umuhe karibu. Mubwira zina. Azi. Namubwira azi. Wenda hari. Bazaza kumpambiriza, ariko Biri Wowe na Binsa umwe azagenda hasigare umwe. ntubona n'iriya modoka utwara. Muraho, shira, umeze ute? Nshimye ko none haje uhari. Shiri, ntabwo wari No, umuntu wese. hari akantu nari ngiye kukubwira. Urongera ubihakane. Mbwire hano, nta kibazo. Muganirize, sibyo? Ndabizi ukomeje kureba ya mafaranga nari nkurimo. Binsa, yegera hano. Shiri, iki ni amafaranga. Oya, ni amafaranga wari ugiye kureba, sibyo? Ngwiki? Uyu nguyu Ayagenda utamwishyuye. turakorana, Ayagenda turakorana. utamwishyuye. Uyu turakorana. Madamu, uje kumpambiriza hano iwanjye. Ese kuki abakozi bawe bagira amagambo menshi? Uriya ntureba, uyu nguyu avukana na mama. Namuzanye hano avukana na mama. Naje gukora mu rugo rwawe, mvukana na mama Nacyo ni wawe. igikozi. Uyu nguyu nawe ateka amazi. Mada, umva wa bici we yo ku muhanda. Uyu w'umutuka. Hano ni iwanjye. Uyu ni umukozi dukorana. Mukozi mukuru, bakugize agakozi mu maso yanjye. Nako He? nakurishe rwanjye dani. Bakugize agakozi mu maso yanjye. Umve madamu, ntubone natuje ugire ngo nuko nabuze icyo kuvuga. Noneho reka Urumva neza. Reka Ibici nawe. Reka Urabona nkubwire, umukobwa niba udashaka koroshya ibintu, Iki? reba ibintu nsanze muri kumwe n'umukozi. Turi kumwe n'umukozi iki? Iki ko tuba turi kumwe ku gahinda uba wateje? Patro, noneho se. Nawe gira icyo uvuga. Nahinduye ntoze. Uyu nguyu ntabwo turakorana uyu nguyu. Munakoranaga gufatana ku rutugu. Ndavuze ngo Nyine tuba ndavuze twazanye mu ndege. Ndavuze ngo ahubwo agize va mbere yo kumpambiriza, agize vuba ariko. Bitarajagura mbone mwasohokanye muva mu rugo rwanjye. Umva chéri, nshaka kujya ahantu hatuje, nshaka ko bano bantu basohoke nyine, nsigare ahantu hatuje. Ngo dusohoke? Ese mpamvu ugiye kubigenza, sibyo? Kontake. Nawe ngiye kuguha amafaranga, sibyo? Kontake. Genda. Ni ifite. Urabona uyu murumuna wa mama afite Hano amahane. nshaka Ngwiki? kuguma iwanjye. Wabinyemereye ko ari iwanjye. Patro, uyu ninde? Uyu ninde? Ngwiki? Ni murumuna wa mama. Murumuna. Mbaye murumuna wa nyina wa Biri. Biri twashakanye, twabyaranye abana. Patro rero. Ku isezerano dufite. Ubundi reka narabikubwira, iyo byintu mwari murimo nimusigarane, ubundi nimusigarane. Patro, reka nkubwire. Mabuja, urazi ntawe wigeze uranyigishaga ibintu by'inoza by'ubukarato ukuntu wambwiye nkakwereka ukuntu Ntabwo ndi ndabiranda. kubyumva. Ngaho usigaye unsuzuguza abakozi. Ntabwo nda Sinabonye. Niwe wabisuzuguje. Sinabonye ari guhembwa Niwe 1000. wabisuzuguje kuva kera na None kare kose. asigaye ansuzugura. Ndavuze ngo kontake y'imodoka itumereza hano ukize vuba. Kandi Ntarasubiramo. ndamwirukana. Ntarasubiramo, kontake y'imodoka ashyira hano. Agakobwa we. Data wowe. Si wowe uri gutezaga ibintu by'imidugararo? Ntabwo ari umukobwa. Nta kintu na kimwe. Chéri, wareka akamenyera igera hano. Nta kintu na ngiye kimwe. kurwana nande? Ngwiki? Ngwino. Ngiye kurwana nande? Ngwiki? Uzi kwibyimbya. Nta kintu na ndavuze musohoke, musohoke. Basohoke hehe? Ubundi turi wawe, ubundi wowe wabagiye. Patro, fasha rino kote. Nze ngusange imbere. Fasha rino- Ngiye fasha rino kote nkwereke. Paturiki uri kwegamiza we ni iki? Sigaho usuzugura. We ni iki? Umva chéri, Ubugiye. ubundi kamubwire. Ndavuze ngo Njyewe kugira ngo umare no mu mitungo ye, mujyana, mujyana. Ndigendeye, nimba wumva ushaka urasura umugore, Kabisa. usigare hano. Ubundi nibyo ngiye kujya. Arasohora umugore usigare. Aka ni agakecuru ngiye kuzana umwana mwiza. Umve, cyangwa unyibagirwe se. Mugende, hano ni ku mutungo wanjye, ni ku fite y'umuryango, iyi modoka ni iyanjye. Uzi noneho ahantu Nshimye ko nakwari. mpaye kontake yanjye. Inganda ni izanjye. Umva, sohora kabutindi ugende. Ndavuze ngo Ndavuze mada, sohoka, sohoka. Ndakubwiye ngo- Uri wanjye. Musigaye mubana. We mada. Musigaye mubana. Hanze vuba. Ndavuze ngo niwe wisuzuguje. Eh? Mbona inyakaragata yayo. Musigaye mubana. Kabisa. Genda ariko. Patro, Chéri, reka uyu nguyu nigendere. ubundi Nsigare nimushaka mu ibyanyu. Rwanda, ariko mugende. Genda. Mugende, mugende. Twicarire pizza we, twicarire. Rero nari nabikubwiye. Twicarire, urasigara he? Uriya nari nabikubwiye. Buriya Iki? ntubizi. Birakomeye. Uriya yaraje gushaka akazi. Kanje kwishakira uriya Hagurukira bosi. mu rugo. Bosi bari bari kumwe nabo. Ukurikire. Bosi ari sawa. Si nkawe daforoza, wowe wajya wubaha ukareka. Njyewe Mapendo Dafaroza ku mazina yanjye nasezeranye. Uriya rero uri cyiza, uriya rero bagiye kukubwira. Ndavuze ngo fata inzira. Uriya rero uriya mfase, uriya yaraje gushaka akazi. Aya mukurikire. Ntawe wabwiraga ngo urankunda, ngo ni number one. Uracyamukurikiye se bikunde? Kariya kari agakozi si ntabwo wabibonye? Ngo urebe ukuntu wimereye, reba ukuntu uba wambaye, wabonye mwambaye kimwe. Reka nkureke rero, ngiye kuva hano, ngiye kugenda, imbwa nizo ziri bugukure hangaha kuko nawe nsigaye mbona Gusa nawe urajya ungana nazo. Ajye kumushaka, ajye kumukurikira. Ubwo mukurikire rero, urangaye nyine, urangaye mbabinzi. Uwari bosi yangaye. Aragiye. Kubera ka gakobwa wabonye gafite agatwe karimo ityazo bacyarizaho. Tambwira ko amukurikiye. Ngwiki? Tambwira ko bajanye. Ngwiki? Yagakurikiye, ari kubasigara kwande, imodoka ni iyanjye, kontaki yayimpaye. Ahubwo tugende kwirera ngo muhungara umuhungara. Uzi ukuntu tujya kugenda? Ugiye kuba bosi hano mu rugo, ahubwo tugende gusura amashyamba yacu. Oh, mana yanjye sha, no. Twigendera. Kora subscribe kuri Vince Comedy. Kora subscribe kuri Vince Comedy. Kora subscribe kuri Vince Comedy. Kora subscribe kuri Vince Comedy.